Imana iratwumva Allahu Akbar Imana itwumva kuruta ibintu byose biba muri isi dusenge cyane cyane tuvuge Mana tworohereze iki cyorezo rwose Mana ukidutsindire kuko twebwe abasilamu Imana iratwumva cyane tugomba kugitsinda Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar iki cyorezo Mana dufashe utugikugureho pe tujyutsindire Nyuma y'ingamba zafashwe zo kwirinda icyorezo cya coronavirus aho hasabwe ko buri muntu wese agomba kwambara agapfukamunwa yaba ari mu rugo cyangwa abakora ingendo zemewe bitewe n'impamvu runaka bagaragaza mu mujyi wa Kigali urasanga ahantu henshi hatandukanye harimo kugurishirizwa tuno dupfukamunwa aho kamwe kagurwa amafaranga 500 y'u Rwanda mu baganiriye natwe bacimangira ko kano gapfukamunwa gafite akamaro ngariko impungenge bafite n'ukuba hari abashobora kudupirata abandi bakagaragaza ikibazo cy'uko ngo igiciro cy'amafaranga 500 kuri buri gapfukamunwa ari amafaranga menshi bakagombye kureba uburyo bayagabanya cyangwa se leta igafata ingamba z'uko yakagombye kugira uko itangira ubuntu ku baba badafite aya mikoro y'aya mafaranga 500 hano kuri posta gahunda ya leta ishobora ngo abantu bambare udufukamunwa ni biza cyane usibiye ko cyangwa abafaka utubona nibo bikomeye cyane akenshi ko kubiri mu mafarmasi abenshi nabo bamenye kujya muri farmasi bengoma ko badushya mu mazu yabagutsa za mobile money yabari byiza kwa ngo batubone hafi aho na ubundi bondi bwa kera bari ubicana ku ngo nambaye bari ko ari medi Rwanda ndahumeka neza na bimuza kuganira n'abandi bantu kandi bikandinda kugira ngo mbashe kwanda cyangwa kwanduza abandi bitandukanye na kare kari gasanzwe bo kare ka gasanzwe ukandura vuba kandura vuba mu farmasi kandura vuba kangaka utandukanye nuko urakambara nyuma ya minota furani ukavuga akamesa ukakandika ukakambara no bitandukanye ko ni keza cyane kubiciyo baragucya 500 siyo ko abamamyi ni babura bajya muri famisa bakabutugura 500 bakagushyigira mu cyangwa 800 icyo gihe iyo tubabonye natwe kuri posta twatugira polisi bakaba babafata aho ubundi gahunda iriho ni 500 muri simba batugurisha amafaranga 500 wose 500 abagurisha 800 abamamyi nyene bagana muri simba bakatugura 500 bakaza bakurisha kugira ngo bunguke ako nako ribyina ko byemewe bo icyo tsaba leta nuko bahagurikira abo ngabo bashaka guhenda abaturage bashaka kuzamura ibiciro mbere 500 baguce 500 aho nyamba bagenda batugure 500 baguce 800 niba ko baba bahenda abaturage leta niko baba maso abashyira umutekano abayobozi banze babihagurukire niba 500 abaturage bose babone kuri 500 kugira ngo tubashe kurinda twese kuri twese aka gapfukamunwa kukambara gafite icyo kavuze gafite ibintu byinshi cyane katurinda indwara n'izo ngizo zose urumva ko gafite akamaro gatuma abantu bipfuka kugira ngo birinde no kugira ngo begerane bandure bakomeze bavugane bakore iki begeranye bisaba gutandukana nabyo kuvuga ngo rijyana umuraka kantu rwose gafite ebana kamaro utagafite indwara wayandura kandi uyanduye wakwanduza n'abandi ugasanga abantu bose basakayemo twese turashize ahubwo aka kantu ni keza aka kantu ni akantu bashyizeho kugira ngo tujye dukunda twirinde kwegerana twirinde no gukora iki no guhoberana gusuhuzana gukora ibintu nibyo ngibyo byose urabona ko ari cyo kintu kakirinda aka kantu rwose ni ingirakamaro ni akantu k'ingenzi nk'aka ngaka wambaye ukamaranye igihe kingana iki aka ngaka ngiye nambaye kubera ko kaba gafitemo umuti nkambara no guhera mu gitondo nkakavanamo saa sita nkongera ngagakuramo ngashyiramo n'akandi nkakambara nimugoroba uretse ko ari utuntu twiza bageneye abantu basigaye bambara basigaye bikorera ukakambara nta kibazo kari akantu nako ni keza gafasha abaturage bwena aka ngaka kakabamo umuti ariko ni byiza kukambara kubera ko kakurinda ariko udafite ubushobozi bwo kugira ngo ukambara aka ngaka ugura bene kariya barimo barakora ntabwo abonye abantu dutambara bafitemo baragenda bambara turiya ni twiza cyane kuruta utungutu kubera ko kariya ko uranagakuramo ukanafura ugakora iki kari aka medi Rwanda rwose ku muntu uwo ari wese ni ngombwa ugomba kukabona kubera ko atagafite kano kantu gashobora gutera ikibazo ashobora gutera ikibazo mu bantu bose ugatuma abantu twese twandura hari n'abandi benshi bari kukagura bitewe n'uko basa nk'ababitegetswe ako batagakora kwa kwenda gafite umubiri cyangwa se gafite akamaro ahubwo icyo bakora kuko bajya batanga imfashanyo ndavuga abayobozi cyangwa se abantu ku giti cyabo ugakeneye ariko nubwo kwirinda ugakeneye ko yagahabwa agahabwa no ku buntu cyangwa se kubwo gufashwa cyangwa byaba na ngombwa niba ariko ari wo muti waboneka
hari n'uburyo bwo kuguriza umuntu akajugura kugura gafuka mu mundo nkanje sina kampaye ariko mbasha kubahiriza za ntera ziba zasaba. Usibye abo mu mujyi wa Kigali n'abo mu karere ka Ngororero bari bagaragaje ko nabo badafite ubushobozi bwo kuba bagura agapfuka munwa k'amafaranga 500 basaba ko nabo bakabaye bagahabwa ku buntu. Ubwacu n'ubukene dufite twatubonera n'ubuntu kacho ka Ngororero ngo kamwe kazajya kagura 500 500 nk'umuntu ufite abantu 5 wagura ko kantu ka 500 abo bantu kabakwiza kumva ngo kamara icyumweru aya mafaranga yazaboneka. Twagerageje gushaka kampani zatsindiye amasoko yo gucuruza tuno dupfukamunwa ntitwabasha kubabona, ariko ubwo baragira icyo badutangariza ku cyifuzo kigaragazwa n'abaturage mu rwego rwo gukomeza kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ata BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.